Nuko Marika ageze mu rugo atungura mama we cyane, kuko mama we yari arimo yitegura kujya kumushaka. Yagombaga kujya kumureba nk'uko bari babisezeranye. Ariko Marika ntabwo yategereje, kuko akanyugunyugu kakimara kugenda yumvise rwose acitse intege. Ntiyashoboraga kugategereza atazi niba kari bugaruke, kandi ntiyashakaga no kugumana n'inkende mu ishyamba. Kandi rwose yagize neza no gutaha. None se iyo haza n'ibindi bisimba bitari inkende bikaba byamugirira nabi? Aha ni byiza rwose kwitahira. Cyakoze mama wamubonye arishima, aratangara. Ntabwo yari azi yuko Marika yamenya inzira ngo yizane wenyine. Nuko aramubwira ati: "Ntekerereza uko umunsi wawe wagenze rero maze kugenda." Nuko Marika aramubwira ati: "Mama, burya wabaye ukimara kugenda umuyaga urahuha cyane, umuyaga w'igitangaza urahuha uba mwinshi. Nuko kariri ka kanyugunyugu, umuyaga urakazahaza, gahita gashaka kwigurukira. Karaguruka, kagenda gakurikiye aho umuyaga wajyaga. Nuko ndababara cyane. Cyakoze mbere yo kugenda kansezeyeho. Mbere yo kunsezeraho kabanje kumbwira kati: 'Ngwino nkwigishe kuguruka, tugendane mu muyaga, ne kugusiga hano muri iri shyamba.' Nuko nkabwira ko twebwe abantu tutazi kuguruka, kandi ko nta mababa tugira, ko tudashobora kugurukisha amaboko, kuko amaboko ntabwo ari amababa.'"